Ladies, byuki muriwe neza nizere komeze neza aho muri hose niwe mushyashya nongeye banyita ni King Hongo ikaze mu muryango mugari w'ibyuki ibyuki squad umuryango horori on point welcome welcome back. Uyu munsi rero ngiye kubasangiza ikintu bita sunscreen. Sunscreen ni iki? Sunscreen muhora munyumva nidoga ngo bakwishyiraho sunscreen, ngo ugomba kugira gute ngo wundishyiraho sunscreen, ngo ubuzima burakurangiranye, ariko hari abantu benshi batazi sunscreen ni iki. Sunscreen ikora iki? Ese sunscreen ifite akahe kamaro uruhu rwacu? Cyane ko ifite akamaro kanini cyane mu bintu utatekerezaga. Abantu barwara ibiheri bakazana amatashi adashira, abantu bagira amatampo ugasanga umuntu amaranye tampo, abantu bisiga amavuta akesha barabizi ko hari igihe uzana ikintu kibara hano kikanga gukira. Abantu you know bafite uruhu, kwa kundi ugira uruhu ukabona uruhu rwawe kuzana iminkanyari, ukabona uruhu rwawe ntago rukeye, uruhu rwawe ruhorana ibibazo bidashira. Uyu munsi rero ngiye kubasobanurira icyo sunscreen ari cyo, icyo sunscreen itumarira, n'impamvu ukeneye sunscreen ubu nonaha mu buzima bwawe niba utaranayikoreshaga. Ya tudatinze rero mbere yo gutangira nagusaba nitarakora subscribe, please do subscribe. Numara gusubscribinga ukande kazongera kari ku ruhande kugira ngo ujye uhora updated igihe cyose na uploadinze video nshyashya. And ya sunscreen rero cyangwa se creme antisoleil ni creme cyangwa se ni amavuta akoze mu buryo aza agaprotectinga cyangwa se akarinda uruhu rwacu imirasire y'izuba. Imirasire y'izuba rero tuzi ko iriho kuba iteza gusajisha uruhu by'imburagihe, gutera navuga ngo amatashe cyangwa se kuzanisha melanine. Melanine ikazi ki kuba let's say ni urwaye igiheri, igiheri cyakira ukazana itashe. Iyo tashe rero impamvu uruhu umukara ari umukara kubera ya melanine iri mu ruhu rwacu, ya yindi ituma tubibikara, ya yindi iturinda izuba. Rero muri kwa kuba izuba rigukubise, rero gukubise kugira ngo uruhu rwacu rwiprotecting ruprotecting navuga iyi skin yo hejuru, umubiri wacu uproduce iyo bita melanine. Iyo melanine rero navuga ya yindi ituma tubibikara, niyo rero izaza. Niba ufite itashe rikaba umukara rizarushaho kuba umukara, uza rero niyo wiriwe ku izuba. Iyo urivuyeho waba uri inzobe se cyangwa waba uri igikara, uko biri kose uva ku zuba wijimye kuruta uko wagiye ku zuba umeze. Donc rero iyo uhora ku zuba, tuvuga ufite amatashe, iryo tashe rigahora rikubitwa n'izuba, ntahandi uzagira itashe ukabambarana itashe n'umwaka ritarashira, kubera ko kwa kundi izuba riba ririmo ririnda nako umubiri wacu uri muri ririnda izuba ipoduza ya melanine. Ya melanine rero ikarushaho kwafonsa cyangwa se kugira umukara uruhu rwacu, ndetse n'aya matashe yandi ariho yose. So sunscreen rero icyo ikora, sunscreen iraza igaprotectinga uruhu rwacu ikarurinda imirasire. Imirasire rero UV rays ziri mu bwoko bwinshi. Hari imirasire y'izuba, hari imirasire y'amatelefone, hari imirasire y'amateleviziyo, hari imirasire y'amasensa, hari imirasire. Imirasire ni myinshi kandi iyo mirasire yose igira navuga ngo ingaruka mbi ku ruhu rwacu. Niyo mpamvu rero ugomba kwisiga sunscreen. Sunscreen maze kubumvisha icyo ari cyo muri make, navuga ko iyo niyo definition yayo. Ndaza kubereka sunscreen navuga ngo eshanu za mbere ziri affordable, ndetse wanatangiriraho wabasha no kubona ahantu hafi ya hose, cyane ko ariko murabizi ko iwacu i Kigali kubona ibintu ni ikibazo. Ariko ugize imana ukaba wabona umuntu utuma Dubai, ukabona umuntu utuma Kampala, ukabona umuntu utuma muri Amerika, ni produits iba ahantu henshi, kubera ko abantu benshi bamaze kumenya akamaro ka sunscreen, cyane ko mu myaka y'imbere mu myaka ya mbere byahoze byitwa ko abazungu aribo bisigara sunscreen, kubera ko bajyaga ku zuba. Abazungu burya bagira uruhu rubi, umuzungu ajya ku zuba iminota ibiri akava yabaye move cyangwa se yabaye umutuku cyangwa se yabaye ikigina, ubona ari umudafite ibara. Ariko byaje kugaragara ko n'abirabura tukeneye sunscreen, kubera ko umubiri malgre yuko yenda imibiri yacu idasa abazungu n'abirabura, ariko twese organisme yacu cyangwa se navuga ngo mimbere uko duteye duteye kimwe. Ari nako kenshi how kenshi abantu barwara kanseri y'uruhu, abenshi bayikura ku mirasire y'izuba cyangwa se n'imirasire y'indere yose imukubita igihe kirekire, akaba atayirinda uruhu rwe rukaba febri rukadeveropa indwara runaka, ugasanga hajemo na kanseri n'izindi ndwara z'uruhu. Donc ukeneye rero creme antisoleil buri munsi, buri munsi ku manywa na nimugoroba, byaba byiza bahure no kuzuba ukayirirwa. Na navuga ko sunscreen ni ikintu nintroduje mu buzima bwanjye. Kamera ntishaka gufokasinga kuri iyi produit. Navuga ko sunscreen njyewe nyimaze njye kumara hafi amezi arindwi nkoresha sunscreen, ariko kuva nayikoresha nabonye impinduka mu buzima bwanjye. Iyi nkoresha yitwa Aveeno Protect Plus.
hydrate sunscreen, ikaba ifite SPF. SPF rero navuga ko zigiye zitandukanye, ama sunscreen agenda atandukanye bitewe navuga ngo iyi ingredient kwa SPF birimo. SPF rero akaba ariyo irinda cyangwa se yes, akaba ari irinda, navuga ko niyo ingredient iri active irinda imirasire y'izuba cyangwa se imirasire yose uruhu rwacu, ikaro protecting. Iyi ngiyi rero ifite SPF ya 70, ni Aveeno, marke ya Aveeno. Nkaba narayiguze, nayiguze amafaranga 1,100,000, ubwo ni 20,000 by'amanyarwanda. Ariko nabonye impinduka, murabizi ko ngira uruhu ruri acneic, ariko amatashe yanjye arakira. Amatashe yanjye ntabwo nkigira itashe ngo ndimarane igihe kirenze ukwezi, kubera ko nyine urumva ko mba na protect inzu uruhu rwanjye, ibintu uko nturitinga uruhu rwanjye ibintu byinjiramo neza ndetse bikanari inda. Navuga ngo bya bintu bibi biri hashi byiza kwica uruhu rwanjye, aribyo navuga imirasire y'izuba n'ibindi biza kugira amatashe umukara. Yo kutangira kubabwira ibya sunscreen, reka mbabanze mbabwire akamaro kayo, kubera ko ndagira ngo mwumve akamaro ka sunscreen. Please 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 please, niba ari n'ikintu utajya gukora ndabigusabye, ndakwinginze sunscreen introducing mu buzima bwawe, kubera ko ifitiye akamaro kanini uruhu rwacu, kandi nta myaka igira. Guhera ku myaka ingahe n'abana batoya bashyiraho sunscreen bagiye ku zuba, ariko niba ugeze mu cya gihe cyo kutajya kwiyitaho, ukaba good makeup, ukaba ugira gute, nta kintu na kimwe urimo urakora uruhu rwawe niba utarushyiraho sunscreen. Sunscreen rero akamaro kayo ka mbere, nk'uko nababwiye, irinda uruhu kanseri, kubera ko ya mirasire y'izuba ikizi kubita ku ruhu rwacu, igira gute, hari ama cells byangiza noneho skin yacu, navuga ngo umubiri wacu ukaba weak, ku buryo utakibasha kwiprotectinga, ukaba wa developa indwara zirimo na kanseri y'uruhu. Ikindi kintu rero cya kabiri kandi screen protector iturinda, sunscreen iturinda gusaza by'imburagihe ndetse n'iminkanyari, kubera ko uko nyine izuba ridukubita umubiri wacu ukaba wiki na kugenda ushrinkinga cyangwa se ni kugenda ugabanuka cyangwa se ni kugenda loosening up, noneho ukagenda ukaba nk'igipapuro, noneho iminkanyari igatangira ikaza, amaline akaza ya hano ukaza, iminkanyari ikaza hano hose mu ijosi naye hose, ariko iyo wisiga sunscreen ibyo bintu uko biri kose nubwo bizaza, kubera ko gusaza ntabwo tuzabicika, ariko bizaza bitinze ntibize imburagihe. Amuhura ni umuntu rwose ufite imyaka 40 n'itanu, 50, ukabona cyari umujene kubera ko yiyiseho hakiri kare. Donc sunscreen rero ni ingenzi. Ikindi cya gatatu, sunscreen iturinda kwa kundi ubona uruhu rw'umuntu rwarabaye sensible, umuntu ukabona mu maso aratukura, umuntu ukabona mu maso kwisiga produit yose mu maso yakokera, kubera ko uba wagiye ku zuba, iryo zuba rero rikaba hashi ku ruhu rwawe, noneho uruhu rwawe rukaba wiki, rugatangira koroha, ugasanga urwara uduheri twa hato na hato, ikintu cyose usizemo ku mubiri wawe ukabona wazanye ama allergie ku bintu utari usanganywe, kubera ko izuba rimo rirakwicira uruhu. Donc sunscreen ni ya mbere. Ikindi cya kane rero sunscreen cy'ingenzi ni uko sunscreen iturinda sunburn cyangwa se gutwikwa n'izuba. Murabyibuka, sinzi niba abantu bankurikira, hari igihe nigeze kuba niriwe ku zuba, noneho nza kuza aha hose harabaye umukara, sinzi niba mubyibuka. Finally nyuma y'imyaka n'imyaniko byaje kugushyira, byakize ubwayisi, byakize hashize nk'amezi nk'atanu, narakubitse, kubera ko nagiye ku zuba ntiprotectinze, nambaye ikintu gifunguye amaboko hano. Iturinda rero gutwikwa ku izuba hahandi, let's say nk'abantu bakunda kuba ufite umubiri ukeye ugiye ku zuba rwose, ibyo ni ibintu bizwi ko izuba rirakwanura, ukava yabaye move cyangwa ukava yose na kano gapira, ibyo nta ntuzahura nabyo niwisiga sunscreen, niwiprotectinga. Kandi nanone igihe cyose ufite amatashe, nk'uko nababwiye ko kuva natangiye gushyira sunscreen ku mubiri wanjye, ikintu cyitwa itashe ni ikintu ndwara nagitreatinga iminota itatu, kangahe iminsi ingahe, icyumweru, ibyumweru bibiri, bikaba birakize. Kandi wenda ashobora kumarana itashe n'amezi atatu nirwa nsiga nkuba nkubeta, ariko byaranze kuvaho. Donc sunscreen ni ya mbere, kubera ko iprotecting uruhu rwacu, ibintu byose dushyize ku ruhu rwacu, uruhu rwacu ruri clean, ruri clear, noneho ibijyamo byose bikinjira muri skin yacu neza, kubera ko skin yacu nyine, ndavuga ngo ni iri clear,
nta kintu na kimwe kiblokinze, ariko iyo uri wa kuzuba ukasenza redness, ukaba umubiri wawe ukaba navuga sensible, hari ibintu butakisiga kubera ko nyine izuba ryakwangije, hari ibintu biba bikugora gutritinga nk'amatashi n'ibi cy'amatampo, abantu bagira tampo kubera ko nyine bimwe nabwiraga izuba rigukubise skin yawe kwipoteje igaproduce melanine, nta kabuza yatampiza ahora uri umukara kubera ko nyine wowe urayisiga, ni nk'uko urayitritinga ariko kubera izuba rikaza rigahumamo amakara, ni nk'urugero nyine, izuba rikaza rigahumamo amakara yatambika rero umukara. Donc sunscreen rero mwumvishe akamaro kayo. Guys, nk'uko nabibasezeranyije ndaza kubashyiriraho produits zigera kuri eshanu za sunscreen, ama brand atandukanye ushobora gutangira gukoresha ubu ngubu ku mafaranga makeya kandi ziri effective. So iyi Aveeno rero sunscreen ubundi ukuntu ibimeze gutya, yanjye igiye no gushira, my God, mbabarira, uretse gushira. So ukuntu rero wisiga sunscreen bavuga ko upima urutoki rumwe rungana gutya, ugapima intoki ebyiri zingana gutya, intoki ebyiri gutya nazipimye, niko ugomba gupima sunscreen yo gushyira mu maso kugira ngo wisige produit ihagije. Narangiza rero kuko mfite makeup mu maso, ntabwo ngiye kuzivanaho ariko ngiye kushyira hano ku bitugu kugira ngo murebe uko sunscreen imeze. Sunscreen rero aho navuga ngo uzabwirwa ubwiza bwayo ndetse n'ububi bwayo, ni uko ari sunscreen z'abantu b'umweru cyangwa se z'abantu b'abazungu z'umweru, zigenda wakisiga ukabona bibaye ibivuta by'umweru. Ariko izakubwira sunscreen nziza nubwo aba ari umweru, ariko uyinogerezamo iminota nk'amasegonda angahe ikaba ibaye amavuta. Urabona ko iyi side yamaze neza neza, yamaze kweruruka cyangwa se yamaze kunogerezwa muri skin. Reka dukore n'iyi side kugira ngo murebe. So waho na siposhe ko ari mu maso ariko ugasiga ukageza no mu ijosi nahe hose, kubera ko naho ni ahantu hari sensible kandi izuba rikunze kwangiza cyane. So ya ukahasikiriza rero, murabona ko iminota mike, ntabwo ni iminota, amasegonda makeya, ibibaye amavuta, byo kizakubwira sunscreen nziza. Ikindi rero kizakubwira sunscreen, ujya guhitamo sunscreen nziza, ugomba kumenya ngo ese SPF irimo ingana gute. Kuri buri sunscreen haba handitseho, kamera yanze gufokaliza, sinzi impamvu, sinzi ibyo yigize, ariko ndaza kubashyira ifoto hano ku ruhande. SPF y'iyi sunscreen nkoresha ni 70, ni 70. 70 ni umuti. Ubundi icyo ugomba kureba niba SP nako sunscreen ugiye guhitamo ifite SPF ya 15. 15 niyo the minimum you can use kugira ngo ibe effective. Donc 15 kuzamura, byaba byiza ubonye SPF ya 50 cyangwa se SPF ya 70, SPF ya 30, SPF ya 25, SPF ya 15 ni sawa, ariko munsi ya 15 ni nkaho ntacyo ukoze. Donc ibyo rero ni ibintu bibiri uzagenderaho ujya kumenya SPF. Ese inogerezwa gute muri skin? Murabona ko n'ahantu nayisize ntiwamenya ko nayihasize, wagira ngo ni ntuze iyindi, ni moisturizer cyangwa se ni amavuta yandi nasizeho. Donc ukamenya ese inogerezwa gute, ese SPF irimo ni kangahe. Ariko nanone kuba produit ifite SPF nyinshi nk'ifite 70 ntabwo bivuze ko ugomba gusiga nkeya, kubera ko n'ahantu bihuriye ntihazagire ikintu kimwe kikumvisha ko kubera ko ngo ufite 70 ngo nzasigamo dukeya ngo ubwiza bihagije. Oya, kuri nakubwiye nakweretse uyipimira ku ntoki niko uzapima sunscreen iyo ari yo yose, yaba 15 yaba 70, niko uzayipima ubundi ukayisiga uko yakabaye. Byaba byiza rero ko nababwiye igihe cyose ugiye kuzuba uri bugirirweho, ni kuba ndi mu nzu nk'uku nguku, nyisiga mu gitondo nkimara gukaraba nkongera kwisiga nimugoroba maze gukaraba mu maso ngiye kuryama. Ariko niba ngiye kuzuba ndayigendana nkajya genda nongeraho buri masaha abiri, ukajya ugenda wongeraho haba ku maboko haba hehe, nk'abantu bafite utuntu ku ntoki, tuno tuntu twabaye umukara, no kubera izuba, uko izuba rigukubita kubera ya melanine nyine, niko
umubiri urushaho kwiproteja ugaproduza melanine nyinshi utu tunakoze natwo tukanga kugenda kubera ko nyine umubiri wawe uri kwiproteja niyo mpamvu rero niba ugiye no kwisiga sunscreen ahantu n'ahandi utagomba kwibagirwa murabizi ko ahantu hasaza cyane cyangwa haba expose cyane ku ruhu ni mu maso mu ijosi ndetse no ku ntoki no hantu hazagaragaza ko ushaje n'ahantu hazagutamaza n'ahantu hazaza bimenkanya bwa mbere niyo mpamvu rero na sunscreen ugomba kwisiga ku ntoki aho waba ugiye hose waba uri mu nzu waba usohotse kugira ngo n'umubiri wo ku ntoki wacu tuprotege so ya ikindi rero uzagenderaho ugiye guhitamo sunscreen nuko ugomba kumakinga sure yuko niba hari ubwoko bubiri bwa sunscreen hari izo bita chemical sunscreen na mineral sunscreen. Mineral sunscreen rero zikaba ari nziza ku bantu bafite uruhu ruri sensitive, uruhu rworoshye ruta, you know, usanzwe ufite uruhu rufite acne n'ibiki byose. Aho abandi bafite uruhu rudafite icyo rutwaye, urwa ruhu rusanzwe usiga ibintu byose ntugire ikibazo, ushobora gukoresha na chemical sunscreen. Iki nkuko rero nabibasezeranyije ngiye kubasangiza SPF ubwoko butanu amabrand atandukanye akorera cyangwa se meza ku ruhu rw'abirabura ya mbere rero da ni Aveeno kubera ko ariyo nkoresha kubera ko niyo nzi ya SPF 70 ndashyiraho kunuze rwa kuri screen ndashyiraho ifoto hano kugira ngo uyirebe indi ya kabiri nagiye nzibandikira ni yitwa Neutrogena Hydro Boost ya Water Gel Sunscreen ya 50 ikaba ari nziza bakanavuga ko ngo ni nziza ku bantu bafite uruhu ruri sensitive cyangwa se uruhu rufite acne n'izindi mpu ziri problematic ya gatatu rero ni Black Girl Sunscreen ifite SPF 30 nayo ndashyira hano bakaba abantu benshi nzi aba YouTuber benshi n'abanye bayikoresha ngo ni nziza cyane ku bantu b'uruhu rw'abirabura already itwa na Black Girl indi rero navuga ko indi sunscreen ni yitwa Hawaiian Tropic Antioxidant ifite SPF 50 nayo ndayishyira hano ikaba igura amadolari 9 ndaza no gushyira link kuri Amazon ukaba wayodaringa cyangwa se yes kuri Amazon niho navuga ko umuntu yazibona byoroshye zikagera n'i Kigali indi sunscreen nayo nitwa Sunbalm ifite SPF 50 original sunscreen spray ingi ikaba ari nziza kubera ko ni spray udashaka kwinogereza biriya byose mwabonye inogereza hakumubiri wanjye uri smooth akabiri karanyira hano isize iyi ngiyi ni na spray nayo ndashyira hano ku mafoto and yeah ibyo si kuko nabasezeranyije rero ngizi produit navuga ngo eshanu nabahitiyemo ushobora gukoresha uri umutangizi ziri effective kandi ku mafaranga makeya and yeah mwakoze rero cyane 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 kubana nanjye mpa like mwakunze video gisangize umuntu wese wumva yagira akamaro mpa comment muri comment ubwire ese wowe sunscreen watangiye kuyikoresha ese wajya guyumva ese ni iki wowe warumije kuri sunscreen navuze ese sunscreen ni ikintu ugiye gukoresha niba atari n'ikintu ugiye gukoresha please niba ari ikintu na kimwe nshaka gukura muri iyi videwo nshaka gukura mu kugomba gukoresha sunscreen byanga byakunda so guys mwakoze rero cyane kubana nanjye till next time guys ndabakunda cyane nahuta bye.